reka tuvuge ku ngarani rero umuntu umuhinzi wese ugiye gucukura ingarani agomba kuba nibura acukuye imyo biri ingana umwobo umwe w'ingarani ugira ibipimo bikurikira ugira uburebure bwa metero ebyiri ukagira ubugari bwa metero imwe n'igice n'ubujyakuzimu bwa metero imwe hagati y'umwobo umwe n'undi wa kabiri dusigamo umwanya wa santimetero 50 ni utandukanye iyo myobo yombi Iyo tumaze gucukura ingarani yacu rero hakurikiraho igikorwa cyo kugira ngo dushyiremo ibishingwe mu ngarani ingarani itandukanye n'ikirundo kuko ingarani nibura dukenera ubwoko bubiri bw'ibyatsi dukenera ubwoko bubiri bw'ibyo dushyira mu ngarani icya mbere dufata ibisigazwa by'imyaka cyangwa ibindi byatsi byose dufite hafi aho ngo bishobora kuba byabora tukabikatagura mu duceca dutoya tukabibanza mu mwobo bikagira kuri santimetero 25 iyo tugejeje kuri santimetero 25 duhita twongera tugafata ibyo twakuye mu matungo tukabinyanyagiza hejuru ya bya bisigazwa by'amatungo tumaze ya bya bisigazwa by'imyaka cyangwa ibyatsi tumaze gushyira mu mwobo nibura nabyo bikagenda bikagera nko kuri santimetero 50 twarangiza tukongera tugafata bya bisigazwa nanone twakataguye tukongera tukabirenza hejuru ya cya gice twari tumaze kunyanyagizaho kibivuye mu matungo tukagumya tukabikora gutyo kugeza umwobo wacu wuzuye
none iyo ufite imborera nyinshi rero kandi kuko niyo ibiri ibyo bakuye mu matungo n'ibyo yabiri priority kugira ngo tubishyire mu mwongo iyo tugeraza kuri 50 kushe nuko iyo ugashyira 25 y'ibyatsi kushe 50 kushe ariko ufite imborera nkeye ugukoresha 25 y'ibyatsi 25 imborera 25 y'ibyatsi 25 y'imborera ariko hari ikindi ntababwiye igihe umuntu adafite imborera adafite ibyifuye mu matungo afata ubutaka bwo hejuru bwiza agafata ifu ryo mu kikoni akabivanga akabutera amazi anaka yashyiraho ibyatsi agashyiraho ryataka rivanze n'ifu ririmo amazi agashyiraho ibyatsi agashyiraho ryataka rivanze n'ifu n'amazi ryataka rigasimbura ibingi bivuye mu matungo turi kujyana iyo ufite ibishingwe byinshi ushobora kuwuzuza ukageza kuri metero imwe n'igice ariko iyo ntabyo ufite ukawuzuza ukafunga ya metero imwe y'ubujyakuzimu ukayirangiza icyo gihe ingarani yawe ubu yirangiye Imaze gukora ingarani yawe wayujuje guhera uwo munsi ingarani yawe uyirangije buri gihe nibura buri munsi ingarani yawe urayivomera ingarani yawe ukoresha amazi cyangwa amazi avanze n'amaganga ukaje ukaminzagira hejuru y'ingarani kugira ngo bifashe ingarani kubora vuba ikindi na nibagiye kubabwira nuko iyo uri ahantu ubo ntashobora gutembera umuvu itaka ryose wakuye mu mwobo uri kikiza iruhande rw'umwobo urwego rwo kwirinda ko hari amazi azinjira mu ngarani atari wowe uri kuvomera nyuma y'ukwezi ingarani yawe yuzuye uyihindurira muri wa mwobo wa kabiri ubwo iyo umaze guhindura ingarani yawe mu mwobo wa kabiri icyo gihe nta kindi ukora uko uyihinduye uhita uzana ibindi byatsi bishyashya ugahita utwikira ingarani yawe kugira ngo ibyo ukuye hasi bidatakaza umwuka utumbuka ingarani yacu tuhita dushingaho ibiti bitandatu kandi tugomba gushingaho ibiti bimera atari ibiti byuma cyangwa ngo bibore ubwo tuvuze ibiti bimera ushobora gushingaho imiko tugashingaho imivumu bya bitutera bikagumya bigashibuka iyo tumaze gushinga ibyo biti rero bitandatu ingarani yacu turayisakara twamara kuyisakara dushyiraho imitambiko twamara gushyiraho imitambiko hejuru ya bya biti tukarenzaho ibyatsi mu gihe nka shayote tuzateraho mu gihe nk'amatunda tuzateraho atarabasha kumera kugira ngo asimbure ibyo byatsi muri makeya rero nguko uko ingarani ikorwa noneho ku mwanya ukurikiyeho tugiye kongera duse nk'abasubiramo mu ncamake ibyo umuntu agomba gukurikiza mu gihe cyo gukora ifumbire mu ngarani nk'uko twavuze ko ingarani igomba kuba ifite nibura metero ebyiri z'uburebure metero imwe n'igice z'ubugari ndetse na metero imwe y'ubujyakuzimu twabonye ko ikintu cya mbere duheraho iyo tumaze gucukura ingarani dufata ibisigazwa by'imyaka cyangwa ibindi byatsi ibyo ari byo byose tukabikatamo uduce dutoya tukatubanza mu mwobo kugera kuri 25 cm nyuma yaho dufata ibivuye mu matungo tukayifata tukabinyanyagiza hejuru ya bya byatsi tukabinyanyagiza kugera kuri 25 cm iyo ufite byinshi ushobora no kugeza kuri 50 cm nyuma yaho ugakurikizaho ibyatsi nanone bikagera kuri 25 cm ukongera gutyo kugeza umwobo wawe wuzuye iyo urangije kuzuza umwobo usoreza ku byatsi
nyuma yo gusoreza ku byatsi ugashyira hagataka gakeya cyane hejuru y'ibyo byatsi ubundi ukaba ugafata nibura injerekani y'amazi ugahita uvomera ingarani yawe. Iyo mumaze gukora ibyo rero nk'uko mubibona hahita hakurikiraho igikorwa cyo kubakira ingarani ndetse no kuyisakara. Ingarani yubakwa hakoreshejwe ibiti bitandatu bitabora kandi bituma bya bindi bishobora gushibuka ubwo twavuga nk'imivumu ndetse n'imiko cyangwa se ugateraho n'ibicucu bizatanga isombe mu gihe runaka. Iyo urangije rero uraparata ubundi ugashyiraho ibyatsi hejuru mu gihe ibindi uzateraho nk'amatunda shayote uruyuzi igihe bitaramera kugira ngo bize bisimbure ibi byatsi. Ngibyo rero ibice bigize ingarani mu byo gukora ifumbire y'imborera mu ngarani.